gisenga nitse cyane cyane anyway isashimwe rekanze ari umuntu ari mbonye hano kamaze mwakire mugare nawe ubwo turaza kuvugana kipanga icyo gukora ariko no gusenga cyane pe komera cyane umuntu w'Imana makuru nimeze uve kusengero iyi mve kusengero ayo nari ngiye Kicin sindir abadayım onu koku.
cyane. Pastor,
I could see one. I'm not going to be able to do it. I'm not sure if you're a good person.
ndabize ariko byo muri no minsi baranateye ndabize ndabize naje nako byoroshye eh yakoni wagusuye we yakoni uturungo uturungo yirunze yagize ati yewe yakoni se Wawe se ntumuzi ariko ubuntu nyine rega none se ko bo babyemereye mu rusengero iwacu ko bemereye kwiyunga rega burya rega burya nesha bwiza bw'umugabwiza bw'abagore se ntumuzi ariko se ko nsanze ntazi ibyo muri mu mwari muri mu ijambo ry'Imana hari mu mu bibiya rwo strife ijambo ry'Imana da nta kindi ijambo ry'Imana muri Matayo 19 nuko nuko ebe pasiteri ku rusengero ariko ewa ibintu by'amaturo ni sawa inyubako tuzavugurura vuba nta kibazo rwose birimo biragenda ya nama y'ejo ngira ngo ibyo twavuganagaho byose birimo birajya mu ngiro abakristo barabyumva neza cyane naho ngiye ubwo wenda naba ngiye tukaza kugira tukaza gusubira ikibazo umuntu wima naje reka se ubu tuyakora zina imusezerere njye kuruhuka ndumva naniwe gitondo naye nica yangana nagiye nakira bagiye batandukanye batandukanye ndabizi ubu tutagusengera yego yego sawa sawa Imana ikugirire neza rero sigara amahoro rero yego yego namwe mugende amahoro amen amen Bye! I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.